nagiriwe umugisha Imana yo mu ijuru yangiriye ibambe byo kuba nagaruka kuri televiziyo kuri channel yanyu ariko naje nje gucenginga bimwe na bimwe nje guhindura bimwe na bimwe bitunganye bakaza bavuga ngo baragusengeye cyane rero ubu ngubu birahindutse bigenze neza hatazagira umuntu uzanga ngo yirirwa hwihwisa hirya no hino ngo yaransengeye nangwa se ngo hari ukuntu byaje nta wansengeye buri umwe wese arayibonamo ndebera telefone yanjye mbanze nyibakubitemo akapera gatoya ndebera telefone yanjye mwana banze bakubitiremo akapera bose ndabagura bose ndabagura yego nabanaga nabo nita abavandimwe mpuye n'ibibazo bose ndababura iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye yes reka musubize kandi mwifurize ibihe byiza wewe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tuye tubana gatanu kuri gatanu nshuti zanjye bakunzi banjye bafana banjye banyamuryango ndizera ko mumeze neza cyane kandi ndabasuhuje mbahaye n'ikaze kuri iyi televiziyo yanjye yacu yanyu ndetse yawe aho uherereye hose iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru umujyi wa Kigali diaspora ni intara ya gatandatu mbese n'abandi bose batuye iyi si yacu bumwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndizera ko mumeze neza cyane kandi mukomeye mu by'ukuri ndaza gusaba kameramani amanure neza guhera ku mutwe nkuremo ingato nangwa se inkweto amanure neza agere ku birenge niba yageze ku birenge ngira ngo muri kubibona neza muri kubona ko ikirenge cyanjye kimeze neza ndizera ko mumaze muri kubibona kuva ku mutwe kugera hejuru abatumva ururimi rw'ikinyarwanda neza kandi munkunda munkurikirana biraterwa n'indimi mwumva ngewe numva Kinyarwanda Icyingereza Ikigande n'Ikinyankore ndumva arizo ndimi mbasha kwiyumvamo Giswahili ni gakeya reka nge mu Cyongereza so now I am first to greet you right now wherever you are from east, west, south and even north and even Kigali city and or there's someone who is understanding in Kinyarwanda or understanding in English whatever I am saying. Now I am first to request cameraman to show you from here to down, from up and down. Sometime I met with an accident with a pylon here, but now
I am freshere, I am doing well. Ngiye mu Kigande. Ni Ruganda baganda bona baramusisha muri nyari ya Yesu. Beranga burungi kuva waguru mpaka wansi ndi burungi, ngamba burungi, buri kimu cyona kigenda burungi. Ine Runyankore ebya hati ngenda kubagambira nze ndi murungi, naberanga mu fractured wawano ati mukimanyi buri kimu cyona mukimanyi. Hati ebya hati nze ni marira oburamu bugenda je, ne buri kimu cyona kigenda je. So bibino byona mbigambira abantu bari mu saidi za America bava Uganda, baberanga Uganda ati batamanyi Runyarwanda burungi. So icyo rero nshatse kukivugira iki nshuti zanjye, ndaza wenda gukoresha amagambo meza cyane, ntago ndibuze gukoresha amagambo mabi kuko duhura n'ibibazo aho tujya hose, inzira zose tunyuramo duhura n'ibibazo. Uyu munsi ushobora kuba umeze gutya, ejo ugasanga umeze ukundi kono. Mwigeze kubona ikiganiro nahuye n'ibibazo, nambaye amasimenti, nambaye gusa mo hano harimo ibyuma, muhura n'ibibazo ngendera ku mbago, nubwo wenda ndacyazigenderamo kuko ntago ndabasha gutambura neza, kugenda nyine neza gake gake. Ariko impamvu mbabwiye gutya, ubushize mwabonye ikiganiro nagiye ku muganga gakondo. Uwo muganga gakondo mu by'ukuri nabyita ko ari we wankuye mu bibazo nari ndimo. Yankuyeho sima, ukuguru kumera neza, ntabwo yigeze ankura ku mbago ngo wenda ngo mbe natambura neza, ariko uko biri kose ndabasha no guhagarara, nkabasha no kumuvinga gakeya. Nizera ko wenda sometime bizagenda neza kuko nta muganga ukuvura uyu munsi ngo ejo we wakize, hose yaba ari Imana. Ikindi cya kabiri, uwo muganga gakondo yampaye ubutunzi bw'amafaranga, ubundi boss. Impamvu nye nkubwiye gutya, bino bikimara kuba uretse gato tutaba uyu muntu, umuntu wo hanze, reka mbe muretse gato. Bo bino bikimara kuba nagiye kuri social media, ariko sha angiye kuba ni ye ubango muri bikira. Inzoka muzi cyari cyo? Inzoka, snake, nyoka. Inzoka ni inyamaswa itera amagi, igaheruka yarateye amagi, ntigira arira. Uzabaza amateka ya inyoka, ati nobuza amateka ga enyoka. Enyoka ni inyamaswa ishobora gutera amagi, yamara gutera amagi igaheruka yateye amagi. Niba yaturaze
nta gahunda zo kumenya ko yaturaze, niba yagize gute yabyaye ibyo byana ntabwo imenya ngo yabibyaye, niba yagize gute ubwo nyine igenda ihura na bya byana byazo ntimenye ko ari n'ibyana byazo kuko yabiteye byarangiriye aho ngaho. Namwe niko mumeze, bantu mudukurikira mwandika mu makomenti ngo turagukonda dukunda ibiki. Hari igihe ngewe kira hano kuri platform yanjye nkashyiraho umuntu mwarangiza mukandika turagukonda ibintu uvuga ibiki, kandi yaguha namba ngo ube washyiraho isene, washyiraho amafaranga ngo umuyambe umufashe mu kibazo yahuye nacyo, igifone cyawe ukagira ngo kakanyenyeri kavuyemo, ukagira ngo nikabaho, ariko yashyiraho ikintu. Namaze kubona abantu ukuntu muteye, kuko turebwa na Abanyarwanda, Bagande, Kongomani, Tanzania, but all the world mushobora kuba mwatureba mukadukurikirana. There's someone who is like our things we gave you. Muratureba mukaba mwavuga muti wenda ibintu munakora aradushimisha like that, ariko kuba yabagezaho ikibazo. Ngewe reka mbabwiza ukuri, mwabantu mwarabibonye nahawe amafaranga kandi menshi. Nta muntu nyifata mu kibuno, niko nabyita, wowe ngo nagize ikibazo runaka ngo ndabaha urugero. Telefone yanjye irihe ngo musome, bamwita mentioning izina, ariko mume telefone yanjye nkumentioning wa mugore we. Hari umugore uba mu Butaliyani yitwa ngo ni Ineza, ni Ines, ni Kamaki, I don't know. Abaze ngo ndi inshuti ya Innocente. Innocente ni mabuja wanjye. Madamu. Ariko bagiyeho baravuga ngo donc yahamagaye azi ngo ni ari giye muhamagara. Mwe reka mbabwire, ari giye muhamagariye namba iba muri description, muze ngo ni Innocente muri guhamagara, nkabitaba mpari nkamuha bahamukana, it's fine. Ariko nkumva ibintu muri kuvugana ni bwa bucucu, niwe warananiwe urugo rwawe, utazaza ngo uze gusenya urw'abandi. Icyo nicyo cyambere, kuko iyo uhamagaye umuntu akakubwira ikibazo afite, noneho hari undi uba muri Amerika azo ubundi muteye mute mwabakoboye mwabapepure. Njye ntago nsaba mwabajyama, njye ntago nsaba, ntago ndi nka Yago, nta nubwo ndi nk'abasani birirwa hano basabiriza. Njye ntago nsabiriza, uzabaze hari kera Kobo, hari kera, kuko nubundi wowe ugiye kuma wa mu $100 ubaga kanya ngewe naguha pe. Uzandike muri comment umbwira ikibazo ufite wibereye muri Amerika, icyo gihumbi $100 nakiguha pe. Uzabaze wowe, uzabaze. Koboyi uri muri nanka muri Italy, mu Butaliyani, ndamubwira nti rero mfite ikibazo, naravunitse bimeze gutya na gutya, nta kundi kuntu byagenda. Uzi ikintu yansubije? Yarambwiye ngo nanjye rero ngo maze iminsi ndwaje umwana, ngo ibiki n'ibiki, byibuza ntagire n'impuhwe. Murutwa nandese. Buriya hari igihe ushobora kuvuga ikintu utabanje kugitekerezaho ubwawe. Nk'ubu nge hari umugore uba yababa we mba mentioning koko mani, nakumentioninga ewan, ntago mvuga amazina kwanza, ntago mvuga amazina,
ni benshi noneho ari uwo mugore wo muri Amerika yahamagaye yararagahamagara ibana n'abantu nibasinzire ntibana agahamagara saa 11 nkagira ngo no mupepuro ugiye gutanga n'igihumbi $100 tumubwiye ikibazo dufite ati byibuza wenda gira gutyo kubiteho n'agasukari ijute mwana wa mama urakihahira uri kumva ati kubita gutyo ushyiraho n'agasukari kobo yagiye twaramwandikiye kakavivura rimwe twabanze turamwandikira rimwe ngo kutasubije kavivura kabiri nyuma twongeye kavivura rimwe sha nuko nyine nta kirisa dunda mba nkuhaye nyina ukabyumva kabiri hari umupepure wo mu Bwongereza abana kera turi mu bintu bya kera cyane ariko kera twari inshuti umuntu twabwiraga ikibazo afite umugabo w'umuzungu urahita wimenya mwana nubwo uri umurundi kazi nubwo nta kumensioninga akageza inaha mu Rwanda ubu yubatse ku Irebero nawe urahita wimenya nyine tu ntago ndi kukumensioninga urahita wimenya yubatse ku Irebero yazaga mu Rwanda akaduhamagara tukagiwe mu rugo tukarya amafi inyama ibiki simuye n'ikibazo yahise avuga ngo umugabo yambujije kureba ibintu bya YouTube cyo nacyo mucyandike ariko yarangiza ninza hiyo mu Rwanda muzo mani asubundi murasenga wana mwarangiza rero nakwiyakira ubutunzi mu bapfumu mugatangira ngo Sadunda yagiye mu bapfumu gapfumu kinyo mbo yewe na amahoro hari indirimbo ngiye kubakubita mu izi minsi buri umwe wese arayibonamo ndebera telefone yanjye mbanze nyibakubitemo akapera gatoya ndebera telefone yanjye mwana mbanze bakubitiremo akapera gatoya mwumva iyo ndirimbo ejo bundi mu myaka ngaho ishize yago buriya ni inshuti yanjye cyane yago atarajya muri Uganda yabakubitiraga bora akababwira akabaganiriza akabwira burya abantu ntago ari beza abantu bumeze gutya na gutya akanamereza telefone akanaba mentioninga abantu bumeze gutya na gutya uri kumva wowe iyi telefone yewe sha aha nze n'abantu bambuze uko bangana yewana nakize bajyama ahubwo nawe umbwire nkutemo bintu byo kuza wibunzwe ubwo budolari bwawe 100 wibunzwe ubwo budolari bwawe 100 nako nta nuradufasha byibuza ngo adufashe idolari zirenze 100 da ewe sha mwabasa nimwe senze ukuntu muteye none wamara gutanga ubwo buceri ugatangira ukajya wafashije umuntu ntacyo buretse gato Mutege tiko mfite abavandimwe bazanyambeje bukeye ariko bose ndababura mwibaze ko nabanaga nabo nitaga abavandimwe zaguhura n'ibibazo ndabashakisha ndababura bose ndababura yego nabanaga nabo nita abavandimwe mpuye n'ibibazo bose ndababura reka nkohereza akavasi
kangukoma kavase bagukunda kuko aribyo bagushakaho bakakuvuga neza iyo uri kumwe nabo nyamara hamwe atandukana bigasaga aho batakumenye nta rukundo nyarwo rubamo nyamuneka abavuna cumu bagukunda kuko hari ibyo bagushakaho nta rukundo na rumwe nyarwo rubabamo. Nukuri reka mbabwize ukuri, hari ibigabo, hari ikigabo yababa we ndakivuga ntemwo kagira Imana. Hari umugabo uba muri uwo ndamumentioninga niba muri Belgique mu Bubiligi cyitwa Epaphroditte, nyagukubitwa n'inkuba yahamagaye yabonye cyitwa Epaphroditte cyo kahambirwa. Noneho Epaphroditte we wakijyama we uru rujyama mwabasani mwe hari abasani birirwa ku ma YouTube mutazi dira uko zimeze. Uru rujyama rwirirwa kuri YouTube rushaka bashwanye abatandukanye kugira ngo ruhite rufata babagore. Noneho uru rusani rwirirwa rutereta umunyamakuru TV show kugira ngo arushakire abantu batandukanye. Noneho urebe ibyo rubakorera ngo niruza mu Rwanda rubahe ba nyina. Nuko nguko abantu bundi mwabaye mute mwana, mwabaye mute mugirirwa amahirwe yo kujya hanze. Hari ibicucu noneho bijya hanze bikajya hanze byarasahuye, byarakoze genocide, byarapfuye amagara, ibindi byaribye, byarishe, byarapfuye amagara, by'inyangarwanda n'ibiki. None bikajya hanze bikirirwa bishaka ubukobwa bw'ubunyarwanda bwirirwa ku ma YouTube bushaka abagabo kugira ngo igihe cyose bizabonera promotion yo kuza mu Rwanda buzaze bwirirwe bubasambanya bukora ibintu byo bugorye. Mwabajya mamwe noneho urebe ikibazo gihari, yahura n'ikibazo gutya kuri yabona umusani akaba aramwandikiye, nambaye ndumva nyifite ahari katurebe sha ndaguha nyoko. Na namba yawe ndayisoma mwana wanjye, dore urufoto rwe nguru, kamera ma zoominga mani. Reka mbabwize ukuri mwabagabo mwe, na namba yawe ndayisoma pe, ndayisoma ngiye nikomeze buriya ntakubeshye. Nambaye ni guteranya 4 6 7 3 70 6 40 3 7. Iyi namba ni kwandikira wa mugore wa mukobwa. Je niko nkora banyita Sadunda. Muzanyizwa niki? Noneho koboye uyu ashobora kubona umugabo we mwatandukanye agahita atangira kwandikira uri umugore, kubita ibintu by'ibisuko ku mitwe, tuntu tw'udushukoshuko. Noneho yamara kugera inaha mu gihugu, mwabakoboye mwe, agahita guhamagara mukirishwa ubuntu bw'ubukoko bw'ubuki. Noneho yarangiza agakodesha ahantu nyine ese sujya kuruka ibyo wariye, niko bigenda. Rero ibi ngibi ntago ari sawa mani. Niba ufite umutima, ukaba ufite umutima wo gufasha, fasha umuntu, fasha umuntu, apana apana whatever. So now reka nsoreze kuri iki kintu kumentioninga. Wowe ntago nari kubura kukumentioninga mani, impamvu zo kandi nza kugeza igihe wowe ubwawe unyihamagariye ukansaba imbabazi za kumentioninga mpaka, kuko impamvu zurazizi ni nyinshi. Reka tubirigeho, reka tubiveho ibyo ngibyo.
nagira ngo mbabwire ko ubu tuvugana ko nagiriwe umugisha Imana yo mu ijuru yangiriye ibambe ryo kuba nagaruka kuri televiziyo kuri channel yanyu ariko naje nje gucenginga bimwe na bimwe nje guhindura bimwe na bimwe mu by'ukuri uburyo nabaherezagamo ibiganiro cyangwa se twaganiragamo bigiye guhinduka uko byagenda kose tubikore mu bundi buryo kandi nabwo buzabashimisha bizagenda neza ariko mu by'ukuri wa muntu we ntihazagira umuntu ugenda uvuga ngo kuko Theo yarabiririmbye ngo babona ibintu byawe bitunganye bakaza bavuga ngo baragusengeye cyane. Rero ubu ngubu birahindutse bigenze neza hatazagira umuntu uzanga ngo yirirwa hwihwisa hirya no hino ngo yaransengeye nangwa se ngo harukono byaje nta wansengeye nuwo nari nizeye nitaga ngo mama. Narababonye mwabakoboye imwe hatazagira uwandika ama comment avuga ngo ibikini bikipe. Ndabasabye mwabatara mwe mwabakoboye imwe ye twiganirira ukundi byo nkora twiganirire ku byo nakoze ku bintu naguhaye ubyishimire nango byange abari byo wandika naho kuvuga ngo ugiye gufasha umuntu nangwa se ngo ukunda umuntu reka. So rero I'm back ngarutse meze neza nyuma y'amezi agera muri 4 muye n'ibibazo gutya na gutya nta numwe wagize icyakora runaka ngarutse nimereye neza nta cyahindutse mu bantu mwatekerezaga ko ari ikintu kizaba runaka nta kibaye gusa nanone sinasoza mbasabira umugisha ku Mana ntago ngiye nabacira kari urutega kuko namwe simwebwe hari kibibatera za trauma zanyu nimukazajya muza kuzinduhukiraho nangwa se ngo muzuruhukire ku bandi bantu. Hanyuma rero ndanabashimira cyane abantu bagize ubwitange burya abantu ngiye mpagaciro n'abantu ibihumbi 34,300 abo bantu by'ukuri ndabaha agaciro byanyabyo ndabaha agaciro. Hanyuma nkaha agaciro nanone abantu basaga miliyoni 2,538 abo bantu ndabaha agaciro cyane. Abo bantu mu by'ukuri ndabaha agaciro cyane mu bantu miliyoni 2,538 ndetse n'abantu 30 n'abantu ibihumbi 34,300 ndabahereza agaciro. Ariko abantu baza basama hano ngo barafasha umuntu ngo bimeze bite zeho. Hanyuma twibanire gutyo nawe ube umunyamuryango 34,300 babasaba aba rwose ndabashimira cyane. Ubwo ni miliyoni 2,538 hari ndumva arabo abangaba rero bo ni ama views maze kugira abantu bamaze kureba Manzi na Innocent TV. Abo bose mu by'ukuri harimo abanyarwanda benshi abanyarwanda barimo buretse gato shuti zanjye burya ngewe ikintu kinshimishije ndakivuga n'ikimbabaje nacyo ndakivuga. Harimo turebye ku myaka
kuva ku myaka 13 kugeza ku myaka 17 ni 0.8 kwijana bankurikira. Ubwo nawe urabumva abo bantu ko bangana. 18 kugeza kuri 24 ni 20.2 kwijana. Abo ndabakunda cyane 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 bantu banjye cyane. 18 under 18 bo ntacyo niba bagiye hirya, ariko abo ndabakunda bana banjye. 25 kugeza kuri 34 ni 40.7 kwijana bantu banjye. 35 twageze mu cyiciro cy'ubudehe bw'urubyiruko. 35 kugeza kuri 24 22.6 kwijana ndabakunda. Abantu babaze heka mo gake gake, ariko mo gake gake b'abasore bakirimo basore kuva kuri 25 kugeza kuri 54 ni 9.5 namwe ndabakunda. 55 kugeza kuri 64 ni 4.4 kwijana ndabakunda namwe. Kuva kuri 65 kugeza mushaje ni 1.9 kwijana namwe bazeheka ndabakunda. Imana ibaha umugisha. Ibitsina binkurikira rero: abagabo 42.4 kwijana ndabakunda. Imana ibahereza umugisha. Abagabo bagenzi banjye, abagore kude chapeau muri benshi cyane. 67.6 kwijana ndabakunda cyane. Noneho batagira ibitsina ni 0.0 kwijana. Ubwo ni user specified. Hanyuma ibihugu binkunda binankurikira: kude chapeau igihugu cyanjye, igihugu cy'u Rwanda, igihugu cyiza, igihugu nkunda nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame waduhaye ubwigenge, umutekano, amahoro ndetse n'urukundo rudasanzwe. Ndabakunda ni 87.2 kwijana ndabakunda. Imana ikomeze ibahereza umugisha. Igihugu nkunda cyane. Noneho bababire batubeshya nibo tugiye. United States nicyo gihugu gikurikiyeho, ariko namwe ni ukuri kw'Imana mwisuzume mwirebeho. N'abantu 35.6 kwijana nabo ni benshi cyane. Mu Burundi nibo bakurikiraho 13.2 kwijana. Saudi Arabia, woni Arabia Saudite, Saudi Arabia 10.0 kwijana. Canada 5.1 kwijana. Uganda kude chapeau, Uganda kude chapeau bantu banjye ni 5.6 kwijana kude chapeau. Kenya 2.5. Australia 1.4. Norway Norvege 1.1 na Oman 1.1 kwijana. Ndabakunda. Abo ni abantu bankurikira, ni abantu badukurikira. Mukomeze mwiyongere,